Yohana wa mbere isura 2 ni verse ya 15. Sura 2 ni verse ya 5. Ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda data wa twese tikuba kuri muri we. Amena. Rangiza dusoma Korinto ba mbere 8 no kuri 3. Korinto ba mbere 8 no kuri 3. Ariko ukunda Imana niwe umenywa nayo. Amena. Mwami Imana twuzuze, turaba twuzuye, ijambo ryawe rigira imbaraga n'ububasha, ibitangaza bikoreke mu izina rya Yesu. Duciye bugufi dusaba ngo twezeho impamvu yo tuma tutavuga ibyawe, kandi nayo nta kindi ni ibicumuro n'ibyaha byatuma uvuga na bumva tudasingira ngo tugabane, tubabarire Mwami, maze uganirize imitima n'ubugingo bwose buteraniye aha, bagira icyo batahanye. Mwanya n'uyu ahantu naha abantu naba wihesha icubahiro Mwami. Nongeye guca bugufi imbere y'amaso yawe uko ndi n'ibyanje iriya kure cyane hataboneka, ntacyo tuguhishe Mwami. Uganze kandi utegeka imitima n'ubugingo mu izina rya Yesu dukunda. Amena. Umuntu azabaho ari umukristo, akagera ku rugero rwiza rwo kuba agenga w'Imana mu byo avuga n'ibyo akora ubuzima bwose, ntagire amahitamo ye, ntagire n'icyo akora, byose akabikora abiyobowemo n'umwuka wera w'Imana, ndetse agahora akora ibintu atiteguye n'ibyo atatekerejeho, ariko bikarangira byose bibaye byiza cyane, kubera ko imbaraga zimuhesha kubikora ziba ziboneye zivuye ku Mana. Umuntu rero akaba uhora afashwa n'umwuka mu byo avuga n'ibyo akora, ubuzima bwe n'imibereho ye bikaba atari ibyigenge. Noneho rero inama z'umwuka zikamubasha akabashika cyane. Mana ishimwe. Ringize ngo abantu babanze barebe gatoya bamenyera bashitse nimara mubone kugaruka, kandi awe ngaye naje niko nzamera iyo umuntu aje, abantu bose barabanza bakareba. Umwuka wera akabasha uwo mutima, akaba ari we uyobora,
kandi umuntu ntagira icyo avuga n'icyo akora atageshejwe kivuye kuri uwo mwuka wera w'Imana. None rero umuntu akaza kuba umunyabyago n'umunyabuhanya agahura n'umwaka atazokira muri ubu buzima, agahura n'ishano atazikura imbere byo kunanira inama z'uwo mwuka mu mutima we, umwuka akamugenda agasigara atagishoboye gutsinda inama z'umushukanyi. Umwuka yamara kugenda kubera ko yawunanije mu nama zose yatanze zabaye iz'ubusa, uwo muntu agasigara atakiri uyu, agahinduka umunyabyago, umunyamwaka n'ubuhanya, agahinduka uhuye n'ishano rirengeye ku isi y'abazima. Nama zose zidashobotse zigahora zimutsinda, ntagire n'imwe akibasha kwikura imbere, agasigara agatangazwa n'ibyo asigaye avuga, nabwo agatangazwa n'ibyo asigaye atekereza no mu mutima, nawe ubwe akaza yitera isoni ubwiwe, akagereranya ukunanira umwuka wera w'Imana. Bibiliya iravuga ngo umwuka w'Imana ngo azogeza he kuruhanya n'abantu batumva. Iyo umuntu ananiye umwuka wera w'Imana, umwuka aragenda. Nta muhanga ubaho wohenda umwuka ngo utungane nawe cyangwa n'isi, ko ari bitatu ngo bibane ntibyokunda. Nta muntu umunyantege nkeya wovuga ngo nzazigira ariko nzigumane n'umwuka, ntibyakunda. N'abandi ngo nabanyabwenge niko iwabo bazabamera, akavuga ngo yogwa cyangwa akavaho yabaga ariko ngo ntibizomenyekana. Cyo ni ugutwika inzu ugahisha umwotsi, ntibyokunda. Niba ukuri kw'ijambo ry'Imana kudasubirwaho, Bibiliya iravuga ngo kandi kugwa kw'iyo nzu kwabaye kunini cyane. Iyo umuntu aguye aza yivugiza hasi, igisindo kikomongana muri Grand Lac kikazamuka muri Amerika bakumirwa, Australia bose bagatangazwa n'ivyakubayeho. Yesu yaravuze ngo kugwa kwayo kwabaye kunini cyane, kugwa kwayo kwabaye kunini cyane. Nakaga abakristo kubona abantu bagwa tukabimenya bakavuduka, imyongo ikivugiza, angiza bakaza kutubwira ko bakiri mu mbaraga z'Imana. Ibyo ukunda ntitwokwemera kubera ikinyabufura zaduceceka, ariko umutima turabizi ko byarangiye burundu, byararangiye burundu, wararangiye. Mani tubabareye cyane. Umuntu atakaza urukundo rw'Imana iyo hari ibindi atangiye gukunda bigenda bibyiga, rwa rukundo rugatangira gusoka gahoro gahoro, kandi ndiruza rusoka rudatatse, ruza rwinginga rukaboroga, umuntu akanga agomba gukunda isi n'ibirimo. Mwibuka ijambo rivuga Paulo yandikira Timoteyo amusize muri Efeso, we aragenda arafungwa, anyuzwa mu nyanja ya Adria, agera i Roma, amara igihe kinini ari mu mibabaro, ari mu makuba. Yabwiye Timoteyo wanasifiwe ngo nta wakwandikwa kuba umusirikare ngo namara yishire mu by'ubugingo bwa none ngo abakenejeje bamwandike ku musirikare. Nuko babirangiye, nuko babirangiye. Ikintu kijya gikunguta umutima wanebwe, watakaje ibihe wabagamo, ukaruha ukihumuriza nkaho ugihagaze, kandi umuntu atagishikira za mbaraga, nta kindi ni umwuka w'urupfu.
ugira amababa nk'ay'inkoko uzubundikira uwo mutima nk'amagi yenda kuzoturaga umutima ukaguma ukihenda nk'uwenda kuba muzima ariko waramaze gutakaza agaciro n'imbaraga zawo zavuye ku Mana. Bavandimwe dusange guhagarwa kwera. Niba hari ibyago birenge tekereza biruta ibindi. Umuntu nugutakaza Imana yarigezima. Umuntu nugutakaza iby'ubugingo yarigeze ubugingo. Nama kuba cyane ingorane zitavugika muri isi y'abazima. Ingorane Magufuli atarapfa yavuze akajambo nzamukunda cyane, simukunda nko mu gitaramo ariko mukunda nk'umuntu wawe utanga imitingi kwibarabara. Yaravuze ngo ukimufurahisha adui ngo ujue kwamba kuna nafasi umekosea, ariko ngo niba umuteye guhungabana ngo ujue kwamba kuna mahali umemutwanga, ngo umenye ko ari ahantu ba wamutikuye. Uriya mbabwira uburyo twagiye ducogora cyane, twagize ubukristo bwireze buramaganwa hano hanze, abantu barabwivovotera, baraducamba, baradutuka, abandi barabikora dutangira utuyere two gutekereza uburyo twidecentraliza ngo twumvikane n'abantu. Tugira ubukristo udafite abawopoza nuko tuba dutakaje ubushake bw'Imana, tujya kunezeza abantu. Bibiliya iravuga ngo yaba nkinezeza abantu nta shimwe ry'Imana mba ntegereje. Ndababwira akantu gatoya, Torero ryigeze guhagarara rifite imbaraga cyane, rigira abayoboke bakeya, ariko nyuma aho rigwiriye riragwa, riracurama, ntiryacurama munsi y'inzira, rimanuka epfo mu icukiro, bari ripfuna umutwe, riresha n'isi. Amatorero yaruzuye abantu n'ibihumbi n'ibihumbagiza, kandi abuzuyemo bamwe n'indaya, abandi bafite amapornography mu telefone, abandi buzuyemo bafite abagore ba kabiri, abandi na abantu bashamburiwa saa sita pana nimugoroba, ariko bakaguma bagatanga ameza. Torero rya Marigerera rirapfa rihagaze risa n'iryibagiranye. Wanasifiwe. Ariko Paulo yaravuze, haleluya, yaravuze ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditswe ikimenyetso ngo Uwiteka azabiwe. Abavuga izina ry'Imana ngo bave mu bidatunganye, abavuga izina ry'Imana bave mu bidatunganye, abavuga izina ry'Imana bave mu bidatunganye. Aravuga, Bwana asifiwe, umuntu ngo niyeza akava mu bidatunganye ngo azobabaye ikintu. Tuzatuba ikintu iyo badutumiye, kandi ntituba ikintu iyo dufite popularite. Tuzatuba ikintu iyo twiyejeje. Bibiliya iravuga ngo nuko rero mubabera uko yabahamagaye ariye, iweni watakatifu kama alivyo yeye aliyewaita. Bwana, nuko rero mube abera torero ry'Imana. Wagize igihe tubwirwa ko tugomba guhaguruka, tugomba guhindura imibereho, amateka. Turazamuka ngo buca abantu bamwe babonye akazi, babonye imodokari, bahaguruka hano barashima. Twumva tugize umugambi wo kuzoshima natwe, ndetse abandi baratubwira ngo amayinga yose ndazotambuka nawe utarahaguruka gushima. Byaduteye kuja ku musozi turasenga cyane, twamenya ko icyo twadushaka ari kimwe mu byangirika nk'ifeza n'izahabu. Bibiliya iravuga, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ngo mushakashake kandi mushake cyane pana bukeya, ngo muzohabwe wamura gutabasha kubora cyangwa no kwandura, haba ngo no kugajuka. Niho namwe mwabikiwe mwebwe abarindwa n'imbaraga z'Imana. Bwana asifiwe, muhabwe wamurage wa Kristo.
Bwana asifiwe. Bakristo, isi iyi ni intebe y'ubwami bwa Satani. Ukunda ibintu cyane, turabikunda, tubishakira no mwivuga butumwa. Kazana ruwaga shaka byo bwenda gutuma abona itiki mutaka. Abandi bagambirira ko bazobwiriza kuri topic yo gutanga kugira ngo babone uko bagabana n'abandi bari basezeranye. Abwo ibyo ari iby'Imana. Nibindi birenze ibyo abantu baje batekereza. Nibindi byavuye ku Mana ubwayo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Iyo batwigisha gutunga isi n'ibyayo, ntitwibuke ko Yesu yavuye mu isi atagira urukweto rwo guhindura. Yagiraga ikanzu rimwe y'umupira nyina mudodeye, nijoro ryari kirengeti n'imatora, ku misozi, mu mpinga, mu ndara no mu mabuye, mu mibuba no mu makorobera, ahantu hose utekereza. Umanywa y'ihangu ryari ikoti rya sorti mu biterane byose, ngo baje kumubamba bararimwambura, asigara ubusa uko nyina yamubyaye afite imyaka 33. Abanzi baramugota bamutobagura umubiri. Dawudi yarera bivuze, duweze si cyubahiro. Bwana sifiwe. Aza kuvuga ijambo aravuga ngo byose birarangiye. Aho hari ku isaha ya 9 ararangurura cyane aravuga ngo byose birarangiye, nta kindi kigisigaye, byose birarangiye. Niba bakristo gukunda Imana kugenda kugabanuka, ni ryari umuntu akunda Imana? Ndababwira gatoya duhite turangiza. Gukunda Imana abirya tuya twiga bakatubwira ngo baracyari muri moto wa kwanza, ngo baracyari muri moto wa kwanza. Irya moto wa kwanza kurya n'urukundo rw'Imana, n'urukundo rw'Imana mu mutima wa Kristo. Iyo umuntu ari muri moto wa kwanza, ubuzima bwose uko bwakabaye, azayumva akeneye Imana, kumva ashaka Imana, azayumva nta kindi akeneye, kandi nta kindi azasengera ukeneye ubugingo uretse ubugingo gusa. Azama gusenga, Mana umpereze ubugingo, Mana uzompereze ijuru, Mana. Reka mabwira ibintu ngabingaye byerekana ko dukunda Imana. Ikintu cya mbere cyerekana ko dukunda Imana, cyambe ukuguma kwihana nk'ugiye gucikana, nukuguma kwihana mu mwanya, Mana yanje mbabarira Mana. Watandukana n'umuntu ukegera undi ukavuga ngo muvyo maze kuvuga ko bari mu icontera umugaye imbere y'amaso y'Imana. Bibiliya iravuga ngo azeze itorero aryishire ritagira umugayo, haleluya, ritagira inenge haba n'umukanya. Ubuzima bukunda Imana buza buguma kuvuga ngo Mana mbabarira Mana, jewe munyabyaha mbabarira Mana, Mana yanje ongera umbabarire Mwana, ongera uneze Mwami Mana. Uriya iminsi yose turama mu isi yose uko yakabaye, yose hadakuyemo n'umwe. Ibi muzamubona dupatana tukaba dushatse tukaba tubyara ni pasta, no kuvuga ngo ni ibintu byo kuvuga ngo tubaye tubikora ubwo ikintu nyamukuru kitaraza. Ni nguku ibiryo bitaraza, umuntu azabafunguye WhatsApp cyangwa akaba arimo arahanagura siza kandi azamoko. Ni nguku no kuvuga ngo ubuzima bwose tubayemo mu isi ni anatanda, ni dalantreta, no kuvuga ngo tubaye tuje muri Kenya basubwa ikintu nyamukuru kitaraza. Tubaye dutekereza ko tugiye muri Alemanye, no kubera ko ikintu kitaraza. Imisi yose turama mu isi yose adakwemo n'umwe, ni imisi yo kwitegura gupfa. Yose uko yakabaye, amasaha yose naye kwitegura gupfa. Nigutabaza bitegura gupfa. Bwana sifiwe. Kwitegura gupfa ntabwo ari ukugura isanduka, kandi ntabwo ari uguhamagara abana ngo babwire ngo warufite amasamba 5, 6, 7, 8. Bwana sifiwe. Kwitegura gupfa nukwibuka igihe kimwe najyana umugore umwe arambwira ngo muri 2000 nakangahe ngo babaguriye amatelefone ari babiri, ngo ariko bateri igashira vuba
ngo agenda ngo afatiye mugenzi we ayishira mu yiwe ngo afate igizizi ayishira mu yundi none aravuga ngo ngirente nzobone Yesu umwana w'Imana ngirente Yesu nagaruka nzamubone ba Kristo Bwana sifi ngaho tukurasi narababariwe n'umunyembabazi nishi cyane imbabazi za Yesu tukora imbabazi ndamarira mwana nda kiniga kikaza ni l'art de combiner les choses d'une manière agréable à Yesu raho kubabarirwa ha warihanye uzuririmba ngo warababari utarihanye ninde wakubabariye ninde wakubabariye ninde wakubabariye ninde wakubabariye utarihanye ibyaha Bwana sifiwe kwihana ba Kristo buzima guhinduka Yesu akaza gukundima Imana ntabwo ari ibiri hanze ni ibintu byabaye iriya mu ubugingo bugapfa ukomatana na Yesu ukamwegera ukagira inyota itabaho ukagira inyota ya Yesu gusa inyota ikazizengereza uwo umutima ukibura ibintu byose bigashya ibintu byose bigatagati no kubwiriza sicyo haba no kuzuzwa sicyo haba no kuyobora paruwase sicyo kirimo muzi uwo mutima ukeneye Yesu mwana w'Imana haleluya Yesu ni wewe nshaka Yesu ni wewe nkeneye Yesu ndagukeneye mu mutima wanjye Yesu ndagukeneye Bwana sifi imbarakazi zazizana inkazi ngahe zazirwanga kubera gushaka amazi zikiruka ibirometero 180 iyo bigeze ahantu hari gisima zitangira kunywa ingoni kabirashitse ikayihusha ya mbarakazi igasubira igasimbira hakubera inyota irimo yagira ngo iranywa ingoni ikayihusha bikanga ntifite indi shwa asigaye no gupfunda y'umunwa kayorita itanyo amazi ikaza kwitanyagurira iriya ikayimira bunguri umutima ufite urukundo rw'Imana uza wahagira utitaye bindi bibaho ugashaka Yesu tandishwa Bibiliya ivuga ngo kubwo imbarakazi yahagizwa no gushaka amazi mu butayu niko imitima yacu yahagizwa no kugukunda Imana ta yindi nzira ibaho ta yindi tumbaza wowe nkeneye Yesu warazi igihe twohuye na Yesu duhura n'impano twama duhagarara aho ngaho igihe twohuye na Yesu tugera mu paruwase duhagararira waraje igihe twohuye na Yesu duhura n'amatumire turajeberera kinga bahabagaza tuza nkababonye Yesu ni ikindi kirenze ibyo tuvuga ni wewe dukeneye Yesu ni wewe nshaka Yesu ni wewe Yesu nkeneye Maria yakundaga Yesu cyane Bwana sifi Maria yakundaga Yesu bantu b'Imana mana yanjye kapa Maria Maria yakundaga Yesu Yesu arapfa ariko umusaraba muri babagore barize Maria yararimo Maria yararira Bwana ngo arangize Maria aragenda abona aho bahambye Yesu abona cyagitana aratahaje gushaka amavuta ahumura neza cyane arazindukana mu gitondo asanga abarabagirana barababwira ngo iki gituko mushakira umuzima mu bapfuye ntari hano yagiye aragenda Magdalena na Maria wundi basubirayo we asigara kumva haleluya ararira cyane ukunda Yesu iyo twatubabwira ibiranga ububyuke ntabwo ari ukuririmba ububyuke nyabwo bwakera bwo muri Bibiliya icyaburangaga icyarangaga ububyuke
ntabwo ari ugusimba, icyaranga ubuvuke ntabwo ari imisitari, kandi ya bwana se cyaranga ubuvuke bwo hambere bwiza buvuye ku Mana. Abantu bagazagera mu materaniro bakarira zikavuga, n'abantu bunamutse nk'amagufwa mu kibaya ntibaherutse, bamwe basa n'abana bankoye ikahwa ijisho rya marigira w'icyo barumuka barashira amarira arakama mu mitima yabo. Haleluya! Barabwiye Timoteyo ngo iyo nibutse kwizera kukurimo ngo kutaryajya kwahere muri nyokuru Oniki, ngo ndiko kwari muri nyoko wa Loise, ngo za gukumbura ngakumbura n'amarira yawe, ngo kifuza ngo cyo kuzana ngo nduhuke mu mibabaro yanjye sinkeneye urira hondi numve ko ingoyi zigabanuka. Bakristo muke Paulo ngo bamwerekeza b'imileto bakuru b'itorero, ngo yegamirangije nawe amajosi bararira buraca mu gitondo kare. Muri bimwe byerekana urukundo mu mitima y'abakristo, bazabagera mu materaniro bakarira. Mugabo umwe baherutse kubwiriza kuri Pasaka ngo bagere inyabihanga, yamaguruka afata umuvuga butumwa arambwira ngo uramunibukije, kandi mugabo ararira w'imfura, uramunibukije kandi unibute, uramunibukije kandi unibukije imibabaro ye n'icumu yatewe. Tugire gute abantu b'Imana? Haleluya! Igituma rimwe tugera aha tukabibasha nuko ntakitubashije, ikitubashije kiraturenga tugakira tukarangira. Ya ikindi kizacyerekana ko ububyuke buhari no kuramukanya. Apana bijya bindi kuramukanya gutyo gusa bisanzwe, kuramukanya biza byerekana ububyuke. Cyo gitombiriza ivuga ngo umuntu ahiriza bo kwawo nisifo, ngo mubatahishe guhoberana kwera, ngo mundamukiriza bera bose ngo bi Makedoniya, ngo mubabwire ngo turi hafi kuzaza, ngo tuzabona n'amaso kuyana. N'abakristo ndi bagihana kuboko bagange. Abakristo umuntu nakunda isi ukunda Imana tikuzoba kuri muri we. Haleluya! Ukunda Imana, bantu b'Imana, urukundo rutangaje. Mu ndirimbo ya Sulemani haravuga ngo umukunzi wanje ngo yahagaraze inyuma y'urugi, ngo agaragarira hagati y'imbariro, ngo yasesetse ukuboko kwe, ngo urukundo rusaba umutima wanje, ngo narabyutse ngo reka mushake, ngo nkinguye nsanga yahavuye, ngo nagiye mushaka, nagiye shaka umukunzi wanje. Niki nitorero n'umukristo bona se azagenda agashaka Imana, azamena agahaguruka akajiyo tamatangazo abanda bwira inyota yo mu mutima izimutera gukubagana, akarongora akagenda ashaka Imana, akagenda ashaka Imana. Ukunda Imana ni umenywa nayo, ukunda Imana amenywa n'Imana, amenywa n'Imana, ukunda Imana amenywa n'Imana. Twashobora dute kunezeza Imana mu gihe tumaranira gushimwa n'abantu, mu gihe tumaranira gushimwa n'abantu? Mugabo umwe nigeze kubambwira yahuye n'abasirikare, yari yagurishije inka shiri faranga nisha n'utundi dukeya, ati yo zani faranga akoze umfuka arazibahereza, hazindi ufite batoya, hazindi pi ale genda aragenda ngo akiriya, ngo yibuka ko ari onke yari yashize muri ruhande, aravuga ngo ye baba we iri juru nzori kwirwa he, Imana yaremye, Imana yaberi uzawumva gute hejuru ifaranga wiguranye ku Mana, hejuru ifaranga uteye Imana umugongo. Aravuga ngo nakoze igitangaza, ahita afata ya mafaranga ariru arabafata
ngo mwambajije sinabibuka ni mwakire bakristo. Bibiliya ivuga ngo umugabane w'ababeshi bakunda kubesha bakabikora ni mu nyanja yakumuriro n'amazuba. Igihe cyose dufite icyo tugawa n'Imana. Zaburi ya 34 iravuga ngo igitsure cy'Imana ngo kiri ku ngozi z'ibibi. Ababesha nkuwo abo tibashobora tibakunda urukundo rw'Imana mu mutima uzarubuza umuntu amahoro akayabura. Ese ifaranga n'Imana ikinusiga reka ntanga ifaranga ndebe ko nogumana na Yesu. Bwana sifi ari rukankara bafata arabwira ni mwakire ukunda Imana. Buriya dufite abantu bakijijwe kubera gutinya gehinomu. Babwiye amakuru ko bazosha ntibashire. Abandi babwirwa ko muri uwo muriro abantu bazaboroga ngo iyonja kubimenya. Abandi babwirwa ni makuru bagenda batinya umuriro barakizwa ngo batazosha. Bwana sifi. Ariko urwo uko gukizwa ntikuza guhagarara kubera ko bwabwoba buba bwinshi umuntu akibugira agahita indagashitse. Ariko iyo butangiye kugabanuka no gukunda isi gutangira kwinjira nuko rero umuntu agatangira kumenyera. Ariko iyo wahagurukijwe n'urukundo rw'Imana ugahera ku musaraba wareba Yesu abambwe, ndasa nushobora kureba Yesu abambwe ari jewe yasize. Iyo uhereye aho ngaho ku rukundo rw'Imana mu mutima uko bukera uza rugenda rwiyongera uzurushaho gukunda Yesu kuruta umwaka ushize. Haleluya! Babwira ubuhanya twagize ni kinyoma. Dufite abantu bazaririmba amakorasi bakavuga ngo Mungu ni yule yana baba ngo nibayisubiremo. Ubwo rero ahisavugiwe ngo Mungu ni yule ngo Imana yantabaye kuri Kirumba ngo ntizatererana muri Kenya. Imana yakuye umugabo wanje muri pirizi kaduhereza umwana. Imana yahinduye ngo ni yule. Iyo umuntu nyine ari uwa kamere muri kamere. Ariko abandi saho bazabumvira. Ijambo rivuga ngo Mungu ni yule. Ni ijambo risugura ngo Mungu ni yule ndani ya moyo wangu. Imbaraga nagiraga. Haleluya! Urukundo nakundaga Imana. Amavuta imbaraga natangiranye munsi y'igiti cy'umugeti. Hano muri aya mara y'abanyakenya nizo nkigira. Mungu ni yule. Sinigeze ngabakirwa, sinigeze nambuke. Sinigeze ngurana Imana. Sinigeze nisanisha n'ibindi. Wagaze urota Imana none usigaye urota amabuye n'ibikunduke. Mungu ngo ni yule. Wagaze ubyuka mu rukera ugapfuka mugasenga sakene ukagukera. Warangiza ngo Mungu ni yule. Habana badayimoni ubuhaho bagaburi bazabahita bavuga ngo voila nguyu umuntu dukeneye. Satani ikunda abapagani babahanzi bariya ntaco bamaze. Ikunda abapagani baba mu rusengero baririmba bakabera. Abanyetoro ry'Laodikiya niryo giri rya nyuma turi mu rya karindwi. Bazi kuririmba, bazi no kwiba, bazi kwerekwa bagasambana, bazi kuvuga kundimi bagateranya. N'abanyarugambo b'abamuka, n'abarozi b'abapasiteri, n'aba na ngire kuti niyo Laodikiya niyo birirwa abesha bwaca bakabwiriza. Tuweze si cyubahiro. Bwana sifiwe. Haleluya! Abanyetoro ry'Laodikiya Bwana sifiwe. Ngo bibwira ko bariho nyamara ari intumbi. Wanajua kuomba Mungu na kusengenya. Wanajua kuhubiri na kulewa pombe. Wanajua Mungu mwarabwirije aho mbere igitangaza kiraba. Nijoro ajya gutereta umwe mu yabwirije. Yari yabwirije ijambo rivuga ngo mwirindira rya gisore.
wamugora arambwira ngo ese wibagiye uko watubwiye ngo twirindira, arambwira ngo ntimuzamwumva, navuze ngo duhuzira rya gisore. Ibindi wambaza nibi toro rya Laodikiya bazi kubesha bakiyama kubesha, bazi kwiba bakiyama kwiba. Biravuga ngo bavuga ibyo badakora, bakayoborwa na kamere, ngo nabanzi umusaraba wa Kristo. Haleluya! Nabanzi ni maadui wa msalaba, maadui wa msalaba, maadui wa msalaba, abanzi musa. Baravuga ngo abona babwiye kesha, n'ubu ndababwira ndira, ndababwira ndira. Ngo biratana ibiteye isoni, mana yabo ninda, indawe mana yabo ninda. Haleluya! Ariko baravuga ngo twebwe iwacu ni mwijuru, ngo niho dutegereje umukiza wacu kwa zahabu, zaza guhindura imibiri yacu gucishwa bugufiya. Salama, ndiye mwambani salama o. Abantu benshi uzaba yumbe benshi batakaje ibihe byabo byakera, urukundo rw'Imana rwarashize. Hano mu makartier arabana bataraba abagore babo basa nabo, ADN yogera icuma cy'abazungu cyo yitaki batengesha benshi. Abanda ngo dukunda Imana, ukunda Imana abana tubaza bakunda Imana kuno Imana ndizikundirwa mu teke no Imana kandi umuntu bahandia zabakiswa linda moyo wako kuliko yote uyalinda. Rinda umutima wawe kuruta byose birindwa. Umuriri wagakiza, urukundo rw'Imana ruzaruhinda he, ruzaruhinda mu iparuwasi, ruzaruhinda mu ruzaruhinda rukazarukubita kakujya kumuraba uhura n'umukingo, ruzarukubita rukagaruka rugakubita urukundo rw'Imana. Bwana rukundo Biblia yavuze ngo ntimugakunde isi, mtu akipenda dunia kumupenda Baba Mungu hakumo ndani yake. Kundisi gukunda Imana ntikuzoba kuri mwe bakristo, nimukunda Imana, mukunde Yesu, mukunde Imana. Haleluya! Hari umugabo wantangaje witwa Andereya, murumuna wa Petero, isumwe nyinumwe apana mwene se wabo. Yarantangaje Andereya, imyaka yamaze amajoro n'amanywa ngo aragira icyifuzo kimwe n'icyo agaza yiherera. Buriya basenga mu rukerera ngo akinye byagapfukama ngo akavuga ngo Mana yanje ngo singapfe ntageze ku musaraba, singapfuta. Abandi hospital Mana, abantu bose bangose nijoro batsindwe mu izina rya Yesu. Inyabu ziri mu kwara ku rupango ntamenye ibyazo, umuri kumanuka uzitwike. Mbere yakavuga ngo Mana yanje sinkabure kuzagera ku musaraba ngihari ngo nubayishe izina ryawe, sinkazabure kugera ku musaraba ngo nubayishe izina ryawe. Haleluya! Ngo baramufata Andereya, ikintu cyarantangaje, ngo bamuhambiriza amakamba buraya bamwegeka ku musaraba, ngo yagize gatata ataracikana, ngo agiye kwegera umusaraba aravuze ngo umusaraba, ngo nari maze igihe kirekire kwifuza, none ngo ndakubonye musaraba we. Icyo uyo ukumuka arambwiye ngo umusaraba siga kandi bazashira kajya nako kuremana ngo abasota batamwikoreza imizigo mu gatatu, karya nako kugira ngo azobone uko ashaka umukobwa wa kwa runaka ngo nawe yarasengewe, icuma kigama kijake gikemura. Nukuri ndabwo ari umusaraba. Umusaraba ni ikindi kiraha mu mutima kiza kizamuka kikagera ku Mana. Binibutsa za nzozi Yakobo yarose. Haleluya! Bakristo umusaraba
umusaraba ushobora kuvuga abanyamurenge ufite abantu nk'abatatu gusa ushobora kwirirwa turirimba kandi korere bona se nawe Yesu yatwikorereye yaratwikoreye mwikorere ya ninde yawikoreye araho byanditse ngo yaratwikoreye umusaraba kandi korere y'umubaba umuntu ashaka kumurikira yiyange agire yikoreye umusaraba haleluya na ushike msalaba wake msalaba wako Yesu msalaba wako Yesu msalaba wa Yesu ngo yarawutwikorereye bakristo mugira urukundo rw'Imana mutima yawe ukunda Imana cyane reka mbabwira umugabo witwa Richard sintinya kumuvuga reka musubiremo mu gace cy'itotezwa ry'abakristo muri za Romania ngo bagize inama yo kurangiza ubwicanyi bafata Franciscus ngo bamugira mukuru w'abizera n'abapagani imyizerere confondi nukuvuga ngo bafashe abafumu abakristo ababuda abate bararurunga ngo bagira paruwasi imwe y'isi batora Franciscus niwe wagaze uyobora abasirikare bica abakristo bakabaterera mu ntare abandi bakabaca ibihanga nibo bishe perpetua amaze kuririmba ngo njende umukristo bwana se batora Franciscus ngo nayobora abandi umugabo waruvuye muri Denmark araguruka aravuga ngo intumwa z'Imana ni zitatu kwisi ngo iya mbere ni Mose ngo iya kabiri ni Yesu ngo iya gatatu ngo n'uyu Franciscus kandi ngo uyu araruta Mose ngo araruta na Yesu none ngo tugize umugisha tubonye uyu mugabo ibintu byose birikoze hari umugabo witwa Richard ngo arafite umugore wiwe akamugabo w'umuyuda wavuka iburaya umugore we ngo aramwegera ngo aramubwira ngo bwana wangu ngo hautaosha aibu machoni pa Kristo tiwokura Yesu kimwara mu maso baravuze ngo Franciscus winkora amaraso ari marajejeta mu biganza ngo araruta Yesu Biblia ivuga ngo Yesu araruta abahanuzi akaruta Mose aruta Yoshua aruta none ngabwira umugore wiwe ngo novuga ijambo wopfakara novuga ijambo muraba uko mpamba bona wopfakara umugore ngo aramurebye ngo abanza guceceka ngo aramubwira ngo niheri kuwa mujane ngo kuliko kuona mwanaume muoga kama wewe ngo ikiza nuko nopfakara kugira umugabo w'umunyabwoba nkawe batutse Yesu uhari umugabo azajyana n'umugore bashika bakabesha bataha kibifate nk'abapagani batuza kanyanga mwifate nk'abagushyira kimwifate nk'abahumiwe muri isi batutse Yesu uhari uracecetse bwana mugabo ngo arahaguruka sabisha aramagana ayo magambo ko ataba ngo kubera uburakari bahise bahaguruka ngo bamukomeretsa inguma 18 batarinze gutora bikiye ring inguma 18 aravirirana leta hinduka imivu y'amasuko yakaba umugore avuga ngo nibyo bisi nibyo ntakini shaka byazima Biblia iravuga ngo mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka Imana igira gute haleluya abubaha Imana bwana sifiwe Yes. Unambwe zo gusubira inyuma simvuga nishi ndavuga mu nkazi tatu kandi simvuga izikurikiranye ndambwe ya gatatu yo gusubira inyuma kw'abantu ngo nuko batangira gukwepa abakristo bakijijwe by'ukuri ngo umuntu atangira kwihunza abakristo bakijijwe by'ukuri
kumva kurabarambirwa mu mutima, kumva ntibakiye baba inomero yawe, kumva tibazi biriho. Iyo ni intambwe ya gatatu. Intambwe ya gatandatu yo gusubira inyuma, ngo nuko umuntu atangira gukunda kubana n'abakundi by'iyisi, abanywi b'inzoga n'abasambanyi, ngo n'abandi bakora nk'ibyo. Iyo umuntu atangiye kubagira abajama no gutembera umwanya munini kuri WhatsApp nibo muri mu chatting, menya ngo ugeze mu gihugu cya gatandatu cyo kugwa no gusubira. Imana idushoboze kwikunda. Bibiri iravuga ngo imvugo yiwe ngo nziza cyane, ndi umukunzi wanje nawe nuwanje, bazi naje ndamuzi, imvugo ye iranezeza. Niba hari imvugo iryohera umukristo, Bwana sifi arakantu kazakansetsa, ariko sinsekebere umuntu aseke nyine ngumva sinza kantu kabaye muri jewe. Nukuntu mutazatunga indirimbo y'umuziki w'isi mu telefone akamara amasaha 2 umutima utaramurega ngo atsindwe, akukubire nk'umuntu bataye urusenda mujisha bura amahoro, aruwaboroga izimi. Indirimbo ikirirwamo ari ikarara bwaro wabugaca, indirimbo y'iyisi igatura muri telefone. Ico kintu kizakintangaza mu isi y'abazima, ico kintu giteye ubwoba ku isi y'abazima. Indirimbo yose itari ya Yesu ikirirwa muri telefone, umutima ukakubwira rukanga, uzigiza gituma se imbaraga zirukana ya ndirimbo ndazo ufite mu mutima, imbaraga ziba zarashizuka n'ubuhanya n'umunyabyaha. Cyo birira ngo pornography ukayitemberana ngo yama mufungurira ngo ngwino nawe urebe ibyabaye. Cyageze ati noneho ndatangara umuntu kuyavuye iwi washoreye iki kintu muri WhatsApp, umutima ukamubwira ko Yesu azoza, umutima utarakubasha, nuko umuntu aba yarirukanye imbaraga z'umwuka. Haleluya! Bwana sifiwe. Bibiri iravuga Bwana sifiwe, kandi muri mwe ntiyakabe usambana cyangwa ngo ukerensa iby'Imana, kandi nka Esawu waguranye umurage we w'umwana w'imfura, awugurana igaburo rimwe atakaza amahirwe iteka ryose. Abantu barakerensa bakirukana umwuka wera w'Imana. Bwana sifi. Gitangaje umuntu wari mu kasitiro wihebye, ngo aravuze ngo mu bintu byamuteye ngo kugwa akagera ahantu nawe atagishoboye guhembuka, ngo yakoze ibintu 8. Kimwe muri ibyo ngo yaravuze ngo yakeresha amaraso ya Yesu Kristo ngo yoza ibyaha. Kerensa amaraso n'ukugurana, kerensa ni Kinyarwanda, ariko mu Kinyamurenge n'ukaburanye, nukuvuga ngo nakaburanije ibidakaburanywe, ubugingo bw'iteka mbukabane nishana no gushika, ubugingo bw'iteka mbukaba umugore w'abandi, mbukaba ndabukaba ya aravuga ngo impamvu ya kabiri ngo nahe mu mwuka w'Imana utanga, ngo aragenda ntawe nkigira ntajwi rikimpana mu mutima. Babwire bakristo, iyo usigaye ugenda ukumva nta mushoro, ukumva nta mudori wo mu mutima, wubugawa urihe, uri mubi, nta mudori, ukikubaza impamvu utakigira amafungo wagiraga, waratuje nkusigaye yagira kandi utaye ukigira, usigaye utuje nkusoma Bibiliya kandi tukisoma wararangi, ariko ufite amahoro, nta mwibona wararangiye ngurangiza uratuza nkufite amahoro. Ndagira ngo nkubwire ibyago byakubayeho, ishano ryarakugwiriye. Bibiliya tizisoma n'umunyamusomwa n'umwuka w'Imana uba mu mutima wawe. Umwuka niwe utusana ukatushika tugeza ku Bibiliya. Rugagaza ngo aravuze ngo
agahira kosa kiri ku ivesi ngo adatangira gusoma ngo agatsikimba karira ngo akabaragarutse ngo akamatangire hajya arahere ngo agahira kose koshira hasoma gusa agace gato. Haleluya! Bibiliya ndisoma mame mimomo vave vivo. Bibiliya n'ubugingo bwabo kwegana n'Imana. Bibiliya avuga ngo umwuka w'Imana azahamanya n'umwuka uturi. Bibiliya avuga ngo umwuka w'Imana azahamanya n'umwuka uturi. Haleluya! Icyo gihe umukristo azabyuka akabwira umugore ngo namufatira kase kumusagafu akadasoma muri Matayo 7 musabe muzohaba. Mada ongera kandi ucana umugore agasaga cyane agasagafu uranegereza ngasha igiza ngo hirya agashaka avuga ngo mukomanga muzakingurirwa umuriro uragiyeba akazarambirwa nuko buca ngo asome bibiri ijambo ry'Imana. Ariko bana tugiye muzamuzinduka munywa amazi bamabigira itegeko uko iruhande ngo zanywa amacupa 3 mu gitondo kare kare. Abandi bo bazindukiye muri Bibiliya babasoma. Bibiliya iravuga ngo ari bafite mu mitima yabo. Haleluya! Inzira zigana Isiyoni kuma. Inzira zigana Isiyoni kuma. Umwegiremera hari amafrero ngashike afrero bagazagira amazu bakagira kandi ko hagati bagaza bita Kagara. Abagore bose bakamacumba imitsima bose umuntu banoti y'abasakina bande bose bakamabazana imitsima bose. Isi birindwa afite abagore barindwi bose kama mugotesha imitsima yose kandi yose ngo arayirya. None njira muri kakazu ngo agaza senga saa 11 yumva inyotira mureze ngo arakubagana ayobera ikintu kibaye abura amahoro ngo yumvagiye nko gusa ngo akinanura muri kakazu ko bapfero abura kibaye ngo bahita basohoka bose baje hanze ngo aravuga ngo niko kanya Imana impaye ngo reka mfuka mesenge ngo arafuka amatangiye gusenga umuyaga uhuha kakango kikinjanje ngo aravuga ngo Mana iyi gahunda niba tuyiziranyeho nawe umwango nukinge mu izina rya Yesu uhita wikoma. Abapfero baraza barakukubira umwanguro bananira aruzuzwa araruhara aragarama araruhara ramuka avuga kundimi araramu. Haleluya! Arawatanga amene babona gukingura. Ya Bwana sifiwe. Arora kingura ni ibintu tuziranya ngo ni ibyanje nayo twaziranya data. Akristo muri moto wa kwanza abantu bakatambaguruka mu gitondo umbabare na dubikaye y'abandi amakaratasi dubure hajya hagati kamusaba imbabazi mu giterana abantu bakamavuga ngo Imana ikubabarire mwene data yagize ibyaha amakubabarira wese umbabarire Imana isekuru rishano abantu bakamarira bakarira bamaragiza kuvuga ngo Imana ikubabarire ntukongere muvandimwe ishano mu ndakamata cyo abantu bagaza buzuzwa buzimbaraga z'umwuka ubwo umwe yareretswe muri 70 aravuga umunyamurenga aravuga ngo igihe kizogera ngo bazoza bashaka umuntu wakishijwe mu materaniro bamuburi. Aravuga ngo igihe kizogera ngo bazoza bashaka umuntu wakishijwe mu materaniro ngo bashaka umwe wo bategereje Yesu woba warakije woba ari umugeni wa Kristo. Bazoza bashaka umwe bavuga ninde ukishizwa ninde wakiriye Yesu ninde wahindutse ninde wa Yesu. Ninde wa Yesu ndima igitanga yaraje umukobwa wiwe bamuzimana urusake basaza b'uwo mukobwa bari yareraye mu wiwe. Umukobwa we yaraje gusaba nuko iyo yashatswe ngo agere mu rugo basaza nyine bamwishimira bama bagusake bise nijoro ngo aratekereza
aravuga ngo ariko uyu mwana wanaka w'umugore wiwe araye mu rugo bamuzimanya urusake. Iyi Imana yari imisi n'ijuru kwizirara muno buri joro nikina nayizimana. Yamarengera ukimasa aragitanga mu rusenge. Nimwakire mu kijane zimanya Imana data wa twese. Imana iraruta umukobwa wanje incuro ntabazi. Imana ningari murije kuruta umukobwa incuro zitabarika. Ngiki kimasa ngizimana y'Imana zirara mu wanje. Ngo buce twatinze twe kurangiza. Ngo arangize bukeye yarantangaje yaragira inkimwe apana zibiri. Imwe bararirimba ngo atekereza kuri Yesu, atekereza ku mibabaro na Pasaka. Kandi abakristo babwira aho bazabendera iyo bagiye guhura na Yesu. Kibazo bahera mu bintu Yesu yakoze iyo bafite iratu 8. Kibazo bahera kuri Yesu ngo wambaye umukobwa wo kwa runaka nkanje ngo nari kubona umwana wo kwa barunaka. Kama yikeki wabo mu bikirikiri yasa gutekereza n'umwana wa naka ngo Imana yarakoze aho bazabahera kugira ngo bumve Imana yabakuze. Bazabahera muri Pasaka. Bazabahera muri Pasaka. Je narimbata mudenezu. Zamuri gaza twese sichwa. Mugitondaraguruka mu rusengero avuga ngo atanze yanga. Abana bamasara ngo twara kwihorega nawe n'abapasiteri muhana bamaje mu bana turanze. Jewe nayitanze yamishorera no ku kanisa arayishitsa gutya. Yame mugaruka inyuma. Nagushikije rwaranye. Arayishitse. Abana bambaye ifato bamaje kwiragisa muri bene wabo kure ibyara gatandatu. Ayigarura nayo karindwi. Ngo bucyo baje kwigarura zigeze muri zirindwi. Bayigeze imbere y'inzu yiwe Bwana sifi. Arabwira ngo isi yanje nayihaye Yesu. Ini ya Yesu. Ayitayijana nizayo no ku rusengero. Nayihaye Yesu rwarara. Wa Yesu na wanje. Nuwa Yesu. Abantu hano bafite amadeni y'ibyo basize bitanze mu makanisa y'u Burundi. Abandi bitanze Rwanda babagura sente bari mu madeni. Barangiza bakanywa meza. Ayo ni Satani uzunywa meza muri mwe. Uwo ni Satani ukorera muri mwe uzunywa meza. Haleluya! Ndozwina. Ugaragara. Iyo rudu. Bwana sifiwe. Bamwe yaratubwiye bushize. Umutima wari wambwiye ngo ndagase kwambara uzi meze neza. Ese gute? Ngo niko yari yatekereje. Ngo kwambara uzi meze neza. Kwazo mu yambara ibintu biraho bisanzwe. Yewe. Ngo niko yari yatekereje. Ese ngo karumva ntacyo bivuze kwambara uzi nziza. Uri babwiye sinamukondane kuko ntazaho byavuye ku Mana. Ndangirize muri iri jambo bavandimwe. Ukunda Imana ni umekwa. Ukunda Imana nibwo muzashimwa nayo. Kandi urukundo rw'Imana ziruraha hanze. Ubugingo ubwana sifi. Kandi aho nta muntu utazumeneka bamukunda. Siko kuri. Na Yesu azamenye bamukunda azabararira nijoro. Azana hataha nakumanywa azabavugisha. Abamukunda ariko abo yagize divorce nabo babayaho. Bibiliya ariko Yesu ntabazi. Baza basirimba ariko Yesu ntabazi. Ngo reka je masirimba ngo reba ko yogarura byatambutse karu uko yakagiye. Ushaka uko mwamenye iby'Imana aba ari byo byiza muzaje mukora. Ukunda isi, gukunda Imana kuzaba kuri muri mwebwe. Paulo yandikira Timoteyo aramubwira ngo umenye neza ko umuzi w'ibi byose ngo nugukunda amafaranga ambazo wengi wamezipenda mwisho wamejitenga na imani ya kweli. Abenshi barayaku ngo bitandukanye na imani ya kweli no kwizera kukuri. Jina la kila mabaya ni kupenda fedha. Nuko rero ngo niba dufite ibyo turya n'ibyo tunywa ngo hasige tugire gute ngo tunyurwe.
kunyurwa rero ntabwo ari amashuri, kunyurwa ni Yesu uza akinjira mu mutima akawuzura, Yesu akawicaramo wose ugaheka neza neza. Yesu umugabo wo muri Tanzania niwe wabaye wa mbere kwambara mu mwaka uhirye, yari afite amakoti 300 amakositimu. Ni ukuvuga ngo buri munsi waremwe w'umwaka ikoti imyaka umwaka wose urashira adasubiye mu ikoti. Ariko iye umwenda w'umutima witwa Yesu mu bugingo ni uhagije ibihe byose. Mwite Yesu akutawale maishani mwako, akuongoze hata kutosha kwa mahitaji maelfu. Imukundi Imana abantu b'Imana, imukundi Imana uzamenywa nayo kandi zabishimira cyane. Watakaje amafungo wagiraga yo mu mibyizi, urukundo rwagabanutse ntugishobora kuyageraho. N'umwuka waguteraga intege hagati yawe n'umwuka hari ibirometre naho borasa imbundi ingana gute iyo hagera. Nuvuga ngo habaye ibintu utazi. Ngiye gusenga none ngiye kuririmba none ngiye gusoma Bibiliya none bikarangirira muntu ntibiruhe bigera hanze. Cyabaye umutima wawe habayemo zaguye inyoni zamazigira gutya usigara gutya. Urukundo rw'Imana rwaganaramo tukabeshwa n'umwuka wera w'Imana. Urukundo rw'Imana Kristo akabishobora kugerera agasenga kandi ndasenga bya cyane. Bwana sifiwe. Abandi badakunda Yesu azasenga niba ageze ku gusengera abari muri aferi bose bagahita bumva kugerera Mana wowe waravuze kanwa ari umusoro ndashaje turebera ifumana ubu umukristo kwe gusenga uwo muri kumwe ndamenye icyo usenga. Abandi bazamuvuga ngo twebwe ngunaki wamusura umugore wagacumba wowe ukarya n'umugore we ngo ntazajya kuwa kabiri akamarenze kuguru gukundi muhamurira imbere yiwe afite amegwa turukonda ngo ntarya ngo kuwa kabiri ndazari kugira ngo tujana amakuru. Twara twamenye twese ngo ndazariya kuwa kabiri, umunsi yapfuye tukaza tuvuga ngo runaka ngo kuriya ngo ntigagasaro hajya kuwa kabiri. Yesu yaravuze ngo nimusenga muze muja ahiherereye. Abantu ntibabimenya ntazindi ngororano kandi ngo abafarisayo. Haleluya! Kuomba Mungu ni kumupenda Mwenyezi Mungu. Bwana alisema omba omba usiku, omba asubuhi, mchana omba hata jioni. Maombi kwa roho ndio Mungu anapenda. Usife moyo, zingatia maombi. Ukisimame hiyo ni dhambi, kulala chali au kifudifudi. Maombi kwa roho ndio Mungu anapenda. Bwana Yesu azabasha umutima w'umugabo ufite inka akarira akaboroga inguzi kaba kubera Yesu kubera Yesu ndagukunda Yesu Mwami Yesu ndagukunda dusenga Imana Mana izina rya Mana y'imbaraga n'amahoro. Mwami Imana, Mwami Imana, Mwami Imana. Mwami Imana yanje. Umva
icyo nifuza sinshaka kumenyekana je nyoboka umwami Yesu iminsi yose andyohera neza tabuka iburyo bandawe nabureke se mufite kwangwa yenkundu wabambwe andutira no gujuju andutira no gushimwa n'isi yose mwami mana yanjye mwami wami mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo mwami mana yanjye mana y'imbaraga n'amahoro mana y'imbaraga n'amahoro mwami mana yanjye ugenderere uyu mumama ugenderere uyu mumama ugenderere uyu mubyeyi w'umupapa n'umugore mu izina rya Yesu umwana w'Imana jenkundu wabambwe andutira no gushimwa n'isi yose mana yanjye ganza mana y'imbaraga n'amahoro ganza mana y'iteka n'ubuhoro uhindura imitima ufata kira hejuru mwana imitima yakonje wongere uyigire misha ubugingo bushaje ubushashure mwana imitima yakuretse wongere uyikoranye ikugarukire mwana n'izina rya Yesu umwana w'Imana ishobora byose mana yo mwijuru iri jambo rigira imbaraga n'ububasha mwana ijambo ryawe rivuga ngo uraryohereza bikaremwa kandi ngo kumugunzu w'indaro utabasha gutontomera ubusa Imana itajivugira ubusa mana y'imbaraga ntabwo wavugira ubusa hari ubugingo washatse kugenderera hari imitima washatse gutarura mwana hari imitima washatse kwigarurira mana yanjye hari abafashe imyanzuro yo kukugarukira ijambo ryawe riravuga ngo nimugarukira nzabagarukira ngo ni bazobanka akanwa kawe ndagushimiye ko byumvise amahoro y'Imana naganza imitima ya bose kugeza aho Yesu umwana w'Imana azozira amen.